Mwaramutse neza, Yesu ashimwe. Turi hano kuri Gusenga by Mama Ebenezer. Ndabasuhuje buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, shalom mwese, ndabasuhuje. Ngewe wumva kuri mikoro ndi Mama Ebenezer. Karibu dusenge, dushyire Yesu. Uri umwami, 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 Yesu Kirisito. Uri umwami, uri umwami, uri umwami, Yesu Kirisito, haleluya. Uri umwami, uri umwami, uri umwami, Yesu Kirisito. Uri umwami, uri umwami, uri umwami, Yesu Kirisito. Uri umwami, uri umwami, uri umwami, Yesu Kirisito. Uri umwami nyir'ibihe, uri umwami nyir'ijuru, uri umwami, uri umwami, uri umwami, Yesu Kirisito. Uri umwami, uri umwami, uri umwami, uri umwami, oh, uri umwami, uri umwami, uri umwami, Yesu Kirisito. Uri umwami, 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 Yesu Kirisito. Komera Yesu amashyi, komera umwami Yesu amashyi nyir'ibihe, komera umwami Yesu wazutse, wadupfiriye, inshuti yacu Yesu, komera umukiza amashyi. Umwami Yesu niyubahe, umwami Yesu niyamamare, umwami Yesu turamukunda natwe niwe wadukunze mbere. Ashyirwe hejuru y'umwanya, ashyirwe hejuru y'umunsi, ashyirwe hejuru iki gitondo, ashyirwe hejuru. Amen, amen. Reka dusome Abaheburayo 12 umurongo wa 2. Abaheburayo 12 umurongo wa 2 haravuga ngo: "Dutumbira Yesu wenyine, ari we banze ryo kwizera kandi ari we ugusohoza rwose. Yihanganiye umusaraba ku bw'ibyishimo byamushyizwe imbere, ntiyita ku isoni zawo, yicara iburyo bw'intebe y'Imana." Amena. Dutumbira Yesu wenyine. Tugiye gusenga, ubwire Yesu ngo: "Ni wowe ntumbiriye, ni wowe mpanze amaso, ni wowe nshaka, ni wowe nkeneye, ni wowe nizeye, ni wowe, ni wowe Yesu." Ryaba ari isengesho rya mbere. Irya kabiri ngo: "Ari we banze ryo kwizera kose gusohozwaho, yihanganiye umusaraba." Ndagira ngo tutakire Imana, ubwire Imana ngo: "Nyuzuzamo kwihangana." Yesu yihanganiye umusaraba, nta cyaha yagiraga, ariko aremera yikorera umusaraba, arawihanganira, arawikorera, yambika ubusa, aramanikwa, yamburwa imyenda ye, yambara ubusa, bamunywesha sipongo, bamushyira ikamba ry'amahwa mu mutwe, ibyo byose arabyihanganira. Naje gusanga natwe mu buzima bwacu kuri iyi Pasika, usabe Yesu akuzuzemo kwihangana muri iki gihe cya Pasika cyangwa se cyo kwitegura kwibuka Pasika, ko Yesu yazutse, ko Yesu yadupfiriye yazutse. Ubwire Yesu ngo: "Nyuzuzamo kwihangana." Takira Imana, ubwire Imana ngo: "Mana, umutima wanjye wuzuzemo kwihangana." Ubwire Imana ngo: "Ubuzima bwanjye uzuzamo kwihangana." Kubera iki? Iyi si bigomba kwihangana. Kubyara ni ukwihangana, gukorera Imana ni ukwihangana, gukora akazi ni ukwihangana, bantu b'Imana, kwiga ni ukwihangana. Kwihangana kurakenewe muri domaine zose z'ubuzima. Kwihangana birakenewe, iki ndagisubiramo, muri domaine zose z'ubuzima. Noneho muri iki gihe hariho ibintu byinshi bigenda bihinyuza kwizera kw'abera, bigenda bihinyuza kwizera kwacu. Birasaba ko twihangana. Birasaba ko tugendana uku kwihangana. Hari abantu baza guhinyuza kwizera kwacu, hari ibihe biza guhinyuza ibyiringiro byacu, hari ibihinyuza, ni byinshi. Ariko nituba dufite kwihangana, tukihangana, tugakomera imbere, hareruya, imbere gato hari ibyasezeranijwe, hari ibyasezeranijwe, hari ukugera muri Kanani, hari ukugera mu masezerano yacu. Kwihangana kurakenewe, kwihangana. Iki gitondo ubwire Yesu ngo: "Nyuzuzamo kwihangana." Muri iki cyumweru mu masengesho yawe wibuke ushyiremo ngo: "Nyuzuzamo kwihangana." Ariko uyu munsi nkubwire ngo reka tubisengere, ubigire icyifuzo, kwirwanirira bivemo hajyemo kwihangana, kwiheba bivemo ahubwo bisimburwa no kwihangana. Kuko iyo twihanganye, twihangana dusenga, twihangana turindiriye Imana, twihangana dutakira Imana, twihangana dutegereje Imana. Numva iki kintu cyo kwihangana kiba kinini muri ngewe. Kwihangana birakenewe, ko hari ibintu tugomba kwihanganira kugira ngo tugere ku bindi, hari abantu tugomba kwihanganira kugira ngo ibintu bigende neza, ubuzima bugende neza, bugumye kuryoha kuko twabihanganiye. Reka dusenge Imana, kuko muri uko kubihanganira, muri uko kubyihanganira, muri uko kuhihanganira harimo gutsinda, harimo intsinzi. Niba Yesu yarihanganye, niwe wa mbere wihanganye, rero ni nawe watwuzuzamo kwihangana. Niba yarihanganiye umusaraba hakaboneka ibyishimo byinshi, natwe hari ibintu twakwihanganira, hanyuma imbere tukazabona intsinzi n'umunezero n'amashimwe mashyashya no gushima Imana. Hareruya! Yesu, ndagushimiye. Igitondo ni wowe nkeneye. Turagushyira hejuru, niwubahwe, izina ryawe nirishimwe. Mu isi no mu ijuru nta rindi zina twahawe. Uri umwami, twakuririmbiye, turaguhamya. Uri umwami, uri umwami. Ushimwe, mwami w'abami, kuri buri saa y'uyu munsi ushimwe. Yesu, ndagukeneye, ndagukeneye mu buzima bwanjye. Ni wowe nshaka Yesu, ni wowe nifuza. Haleluya! Nkubone, nkubone Yesu, nkubone Yesu. Ni wowe nkeneye Yesu, ni wowe, ni wowe, ni wowe, ni wowe mukiza wanjye, ni wowe nshaka ngo unkize, ni wowe mahoro yanjye, ni wowe nshaka ngo ugumye unyuzuze amahoro, ni wowe byiringiro byanjye, ni wowe nshaka ngo ugumye unyuzuzemo ibyiringiro bitajegajega. Yesu, ni wowe nshaka, ni wowe, ni wowe nkeneye. Unyuzuzemo kwihangana. Ndasenga ngo unyuzuzemo kwihangana. Yesu, ndagushaka ngo mu buzima bwanjye hagumye huzuremo kwihangana. Haleluya! Hari ibyo ngomba kwihanganira, hari abo ngomba kwihanganira. Mana Data wa twese, ndasenze kugira ngo wusukemo kwihangana muri domaine zigize ubuzima bwanjye, mu nkingi zigize ubuzima bwanjye, mu mibereho yanjye. Muri uyu munsi ndisengera kwihangana. Mana, kwihangana kugwire mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Yesu, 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 Yesu. Hari n'aho imigisha yanjye yanyura kubera ko nabihanganiye, kubera ko nabyihanganiye. Sohoka kwihangana muri njye, Mwami, kubw'icyubahiro cyawe. Yesu, nkomereza amaboko, nkomereza umutima, nkomereza ubugingo. Ndinda, Mwami, rinda amazina yanjye. Uyu munsi tugendane, uyu munsi wuzuzemo kwihangana. Uyu munsi, Mwami, mu mirimo yacu utwuzuzemo kwihangana. Uyu munsi, Papa, utumurikire kwihangana kuganza, kwihangana kugwire mu izina rya Yesu, kandi ntikujegajege, ntitukujegajege mu izina rya Yesu. Urakoze, Mwami. Uyu munsi ugendane natwe, uyu munsi ubuntu bwawe tububone. Yesu, tukubone kuri buri saha y'uyu munsi, kuri buri munota. Imbabazi zawe zitwomeho, ubuntu bwawe buganze. Urakoze Yesu, amen, amen. Ndakwibutsa ngo ukore subscribe niba ari ubwa mbere kuri iyi channel. Niba ubashije kunyumva, ni ukuvuga ngo hari icyo Yesu ashaka kuvugana nawe, hari icyo Yesu yashakaga kukubwira. Hanyuma kandi n'abandi ndabibutsa ngo musangize abandi, mubabyutse basenge nabo bisengere, kandi uramufashije no gukora iri vugabutumwa. Shalom.